ngo waramutse gute nyuma y'impanuka ejo wari wagize tape ya kane yiteguye gute muri rusange ku ruhande rwawe sano naramutse neza ariko ntaga neza cyane ejo naguye ndi kumwe na Porto era enoki twa turi kumwe nyine twa turi gucekinga twa tunganya imbaraga mbese ariko nyine nagize mwakunza kugwa mu kivuruga umva nyine sinzi kurumaye mu mubiri ukuboko kuri nandikumva no kugufita ikibazo ko ntaga cyane abaganga bakwitayeho gute ko ejo bavuze yuko bishaka kugorana ko uyu munsi watangiye isiganwa igufa neza ko ryakitse ko nyine ni rizima n'ibinyama gusa bifite ikibazo ko ndaza kumara neza netape ya kane 2026 Valence ni umunyarwanda rukumbi wagerageje kwegukana etape uyu munsi umutoza namwe mwaganiriye ko muza gukina gute nubwo naguhuye n'icafite imbaraga kuko amaguru gatandukanye n'akaboko wenda agiye amaraso aza gushuha nafitekeza wena ko umutsi nibibaye ngombwa numva meze neza ntabwo napfa gukura mu musozi bagenda stage gusa ufite gahunda yo gutsinda stage cyangwa gushaka amanota y'umuhanda aso amanota y'umuhanda rero buriya yeneye turayafite ariko ntabwo icya mbere ariko ari amanota y'umuhanda wapi icya mbere ni ugutsinda stage cyangwa kuza hafi ibyo mutakoze ejo muri bukora uyu munsi ni ibiki noneho ko ari ahantu hajya gusa ntabwo wagiye gusa uyu munsi ejo uyu munsi n'ejo biratandukanye kuko uyu munsi turazamuka umusozi muremure cyane turagura ngo turamanuka tugira hano turangiza mu gasozi birashoboka ko umuntu yatsinda wenda birashoboka cyane amahirwe masa murakoze.